Gumamo nawe yaravuze ngo tagisi igiye kuzura. Umuhanuzi wabihanuye ari he? Yasibye. Nahaguruke njyewe namugeneye impano. Ukwiye gukora wambaye. Ukwiye gukora ugize gute? Wambaye. Haleluya. Imirimo yabera izibukwa, imbere y'Imana izibukwa. Imirimo yabera izibukwa, imbere y'Imana izibukwa. Umukwe arahamagara, uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe twishime tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Amen. Wabivuga bwakira bugake. Imana iba yakoze akazi mu mitima. Ubu twanara nta kandi nta wabura icyo avuga. Ubu tuba turi hano twibagiwe no gutaha. Nababwiye ko impamvu ya mbere nkunda hano ari uko nahabonye umugeni, kandi namuhabonye ari nyirawe umuhanyeretse. Ko tutagiye igasura se nkuko bahavuze, cyangwa ngo tujye induba nkuko bahavuze, ariko hari umugeni uri hano. Uwo mugeni rero azwi n'Imana. Haleluya. Ariko arimo mu bantu Imana ikunda hano, namwe murimo. Amen. Amen. Nihuse rero ubwo mperuka hano natahanye umuhigo, ntacyo ngira kiruta icy'abandi, ariko buriya Yesu yadusigiye umurage mwiza. Yaravuze ngo nugira imyenda ibiri uzahe mwene so umwe, nawe usigarane undi, bityo inzitizi zababangamiraga mu murimo zikurweho, umurimo w'Imana ugire gute? Ukomeze. Ubwo rero nanjye najyanye umuhigo, ndavuga nti hariya hantu nakambikamo abantu babiri, nanjye Imana iramutse impaye umugisha hari icyo nakora. Ubwo rero naje aha kugira ngo mpigure umuhigo nahise. Haleluya. Naje guhigura. Ubundi abasangiye muri bike ni byinshi iyo bije barabisangira, ariko umuntu nakwima muri bike ni byinshi ntabyo azaguha. Amen. Ubwo rero ubushize hari umumama turi hano yahanuye ibintu ndabitahana n'uyu munsi biracyandimo. Yaravuze ngo tagisi igiye kuzura. Umuhanuzi wabihanuye ari he? Yasibye. Nahaguruke njyewe namugeneye impano. Ukwiye gukora wambaye. Ukwiye gukora ugize gute? Wambaye. Haleluya. Imirimo yabera izibukwa, imbere y'Imana izibukwa. Imirimo yabera izibukwa, imbere y'Imana izibukwa. Yabera izibukwa. Imana izibukwa. Amen. Muririmbyi yararirimbye yuzuye umwuka wera. Buriya twuzuye umwuka turahimba ntabyo twari tuzi, hagahita havuka n'abahanzi. Yararirimbye aravuga ngo, yaririmbye ngo ikira, yaravuze ngo iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye. Wamvuye ku mugongo. Amen. Iri ni itangiriro. Amen. Haleluya. Amen. Yesu yaje. Haleluya. Mukomeze ya nzira. Haleluya. Amen. Ahemba neza ntago ajya yambura. Uriya nawe naje hano yarabyaye. Haleluya. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Mu bushobozi rero ubonye n'utungutu uzakambare uze ukorera Imana, kandi Imana irakuzi ntiyaguta. Amen. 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 Mukomere Imana amashyi. Imana ishimwe. Komeze ku murimo. Hano ni mu rugo. Amen. Haleluya. Ibyiza biri imbere. Iri ni itangiriro. Amen. Amen. Izasoza ibyo yavuze iyo Mana ibyo yavuze iyo Mana zabisoza. Izasoza ibyo yavuze iyo Mana izabisoza. Haleluya. Ibyo yavuze izasoza ibyo yavuze iyo Mana izabisoza. Izasoza ibyo yavuze iyo Mana izabisoza. Izasoza ibyo yavuze iyo Mana izabisoza. Ibyo yavuze iyo Mana izabisoza. Izasoza ibyo yavuze. Iyo Mana izabisoza. Amen. Haleluya. Barakoze gukoresha ya minota yabo neza, ariko badukoze ahantu ku mutima. Reka mbabwire ukuri, mudukoze ahantu ku mutima. Jya nkunda kuvuga ngo imirimo y'abera izibukwa. Tabita yakoze imirimo myiza, ariko Imana iyimwibukiraho, kandi turimo tubabwira ngo Imana ibahe umugisha aho mwakuye yongere ihuzuze. Munyibukije ijambo rivuga ngo azahindukira ngo abwire ab'iburyo ngo kirya gihe mwasuraga abarwayi ngo ninjye mwabigiriraga, kirya gihe mwambikaga ba bandi batarafite icyo kwambara ninjye mwabigiriraga, ati muze hafi yanjye. Yesu nashimwe. Imirimo y'abera izibukwa.